nakoze ya mbere na mbere turishimye ko ya tugeze kuri final dutsinze ekipe nziza ya Rayon Sport kirango ntabwo twabarushije ibintu byinshi ahubwo nabone ekipe yaduhaye akazi match nk'izi ngiza kenshi ntabwo nabo hagaragaramo ikinyuranyo kinini cyane hagati ya ekipe n'indi ahubwo umuntu akinira ku mahirwe abonye akinira ku kuburyo yagerageje kugera imbere y'izamu kirango rero yutatsinzwe igitego ubundi ngira ngo iminota yose twakenye tutaratsinda igitego ubwo bivuze ko tactic mazwe yaduhagaze neza nubwo wenda tutashoboraga kwinjiza natwe ariko twajya tugira uburyo Rayon Sport yagize uburyo navuga ko match imbyukuri yari equilibre Rayon Sport yarasa uburyo bwayo yagize ibihe byayo byiza natwe tugira ibihe byacu byiza nabo bagira ibihe byabo bibi natwe tugira ibihe byacu bibi kuri match nk'izi ngizi nibiraguba witeze ariko abahungu twatangiranye babikoze neza kuko akenshi utaratsinda igitego nawe ufite amahirwe kuba wakinjiza nabwo rero ko first half yarangiye neza second half yego nanone twaje turi hejuru ariko nanone twasabye abakinnyi ko noneho baba offensive challenge kugira ngo twongere imibare muri attack kuko ubonaga Peter asa nkaho ari izore tutamufasha cyane imbere kugira ngo nawe mbyukuri abone iyo support y'umwataka wa kabiri cyangwa yo mu midfielder ariko twabikosoye nubwo Rayon Sport yatungiye imigitego mbere nyakako nanone ikosa ryabaye kuri njyewe sinzi niba ryari ikosa neza kuko Abedi yabrotse umupira yitambitse umupira ngira ngo umupira niwe wanamukoze cyangwa se wakoze kwaboko ngira ngo ntabwo ari ibintu yakoze voluntarily umupira mu byukuri tumaze kubona kenshi ko iyo umuntu atareba umupira iyo umuntu atawureba ntabwo aba awureba nyine ntabwo rero ko byatuviremo kwishyurwa igitego birumvikana ahantu nk'ahari Ruvumbu ni umukinnyi ufite karite ku rwego rwo hejuru ngira ngo rero yatsinze igitego cyiza ariko natwe ntabwo byadukwiye mu mukino twashoboye kwishyura igitego then twongera imbaraga twashoboraga no kuba twatsinda n'ikindi hanyuma twakozemo n'impinduka zimwe na zimwe of course kugira ngo tuzanemo na niyo fresh air physique harimo abari bananiwe hanyuma yabona byo byadufashije penalty zo nyine bishobora gukunda cyangwa ntibikunde ngira ngo rero abazamu bakoze akazi kabo n'abateye amapenalty bakanyiza bakoze akazi kabo ngira ngo rimwe na rimwe bisaba technique bisaba concentration ku rwego rwo hejuru ariko nanone iyo uhuye nanone n'umuzamu mwiza bashobora gukora amasave nk'ariya ngira ngo rero navuga ko amahirwe ari ku ruhande rwacu turishimye kandi na Rayon Sport umuntu yayifelisita kuko ngira ngo yaba twe yaba abo twakinye match nziza ya finali ni finali finali ni umukino utazagaruka ngira ngo niho abantu bitandukaniye na shampiyona ushobora gutsindwa ukazajya gukosorera handa makosa ariko finali ni finali iyo utayiteguye neza iyo utsinzwe ntigaruka kandi iyo utsinze birumvikana urishima ngira ngo rero ibya shampiyona bitandukanye n'ibi ngibi turimo ngira ngo izaba ari match nziza akaba ni ekipe ikomeye ekipe nziza birumvikana dutsinze muri arena na Nairobi urumva ko rero ya na hash kugira ngo ifinali mu gihugu tuyihe agaciro gakomeye kandi tujyamo tujye no gukosora amakosa agaragaye mu mikino badutsinze coach ku munota wa nyuma wari ugiye gusimbuza umugarite yagaragaye ko atishimye kubera ko barangije umukino atarabaneze umutara atarabaho mushyiramo undi mugarite wari ugamije icyo neza imwe ntabwo wari uminze mu gukuramo penalti niko naje hano kwa gatandatu mbona mwana akoze imyitozo y'ibanze cyane mu gutera penalti ntabwo mwari mwizeye intsinzi mu minota 90 no urumva ni match rero nta gutegura ikintu kimwe nta gutegura gusa uri uzahagarika abakinnyi mu kibuga nk'uko dutegura corners dutegura free kicks ibyo byose nyine ni ingredients z'umukino rero iyo kimwe kije ugomba kora kitegu iyo utakiteguye nyine bitavuze ko nubwo wakiteguye utagitsindwa ariko byari ngombwa kuko twari tubizi ko match ni minota 90 nta prolongation ihari
nkuko nabitangiye mbivuga match nk'izi ngizi ntabwo bawiteze ku bitego biri bube bitatu bine ishobora kuba kimwe ku busa ishobora kuba kimwe kimwe nkuko byagenze ni detail nora kuri match nk'izi ngizi umuntu wese ababarana n'undi wakoze amakosa akayahanirwa n'uwitwaye neza wa profite chances ze kuzikoresha neza akazitsinda ngira ngo rero nkuko wari ubivuze ibyo twitoje biraduhiriye ngo twavuga ko kizami twagiteguye neza hanyuma Onesim ntago urumva ni inama y'umutoza w'abanyezamu niko we yabyumva ko twamusimbuza tugashyiramo Rihungu Rihungu ni umukinnyi mwiza yarigaragaje usibye neje n'uyu munsi no mukini yarabigaragaje ntabwo ari ko batutamushimbuje suko nanone tutari tumwizeye oya ni nkuko wasimbuza undi mukinnyi wari wo wese suko utamwizeye wenda hari igihe bitagenze neza cyangwa se hari harakano gato ashobora kubarusha uwundi ngira ngo rero ntabwo byadukundiye ariko aboneze imena we namushimira uburyo yarwanye kigabo yihagazeho kandi ngira ngo birangiye akoze save ya penalty ya nyuma ni dry qualification. Ya ngira ngo idirisha ryo gufunga ngira ngo kwitwege twararangije kuzuza nabo rero niyo waryongeza yuko ndi kwezi twe ntacyo byatumarira ubu no kureba abo dufite no kugerageza ku kubashera neza no kureba nibande bashobora kuba batanga imbaraga zabo ko nanone dufite amarushanwa menshi dufite Peace Cup dufite championa ndende ngira ngo rero ya mutoza ahora yifuza ahora yifuza nakwifuza undi muataka nakwifuza undi mdefense dufite abazamu batatu nakwifuza wa kane ariko ntago bishobora kugo rero no kurwana nabo dufite nibo dufite kandi tugomba kubategura neza kandi nahubwo bushobozi barufite bwo komeza guhatana muri champion kombe kini cyane kikome ni cy'abantu bose ni cy'abantu bose nta nyiracyo nyiracyo amenyekana ku munsi wanyu muso navuga rero ko yego kubivuga no kubikorera biratandukanye ibyo biratandukanye tugomba kubitandukanya turacyifuza ariko kugira ngo tu ibyifuzo byacu bigerweho hari ikiguzi bidusaba ikiguzi rero nta kindi no gutsinda amamace no kudatsindwa mu match no kureba abo dukinana nabo abo duhanganye nabo ibyo byose rero ni nkuko nabikubwiye nta zindi mbaraga twakura hanze z'abakinnyi abo dufite nibo tugomba gukoresha uko byagenda kose tuzakomeza kurwana mpaka ariko rano tutavuze ngo hari abo tubura nanone iyo ugiye uri muri ibyo uhera muri ibyo nanone ngira ngo rero ni byiza ko abo dufite tubaye icyo cyizere ntabwo bizabyoroshye ariko niko champion igomba kugenda tugomba kuyikina kandi tuzakomeza guhatana ni ikintu cyafata umwanya munini kukiganiraho kuko kuvuga ngo aka kanya naguha igisubizo yifuza byagorana ariko nawe urayibona koko si n'abakinnyi benshi wenda ntabwo bose twabarondora ariko ni benshi tutamenya uburyo bagiye bari beza nyuma y'ukwezi kumwe ukababura ngira ngo ni topic ndende ikeneye kwiganiraho wenda n'abahanga n'abaganga se abapsikologi bakadufasha
barebana nibyo bibazo by'imitekerereze y'abantu n'imihindukire y'abantu kugira ngo rero ni benshi usibye nabo tutuzi nabo tutazi Marte rero nko wabivuze ntabwo tukiri kumwe ari gihe cyageze aho turagerageza turarwana turagoragoza ariko biranga so ngira ngo ubu ni yambe izafatwa nihe departement ubuyobozi abakinnyi tekiniko department ya ni twese umuntu ugomba gushakirwa kuri twese kuko birumvikana buri wese afite mu ruhare rwe nanone kurera umwana utiteguye kurerwa nanone nabyo ntacyo urumva wabuvunikira ubusa so ni ngombwa ko nawe atega amatwi akumva akareba ubuzima ibyo bambwira mu by'ukuri nibyo sibyo barandoha se baranshuka barambwiza ukuri barantegura kugira ngo ejo nzabeho neza kuko ingero z'abababanjirije zirahari nyinshi bageze n'ibihe byiza kubarusha babaye abastar kubarusha ariko wareba uyu munsi mu by'ukuri ukabona utakwishimira uburyo wabayeho ibyo rero ni ibintu gerageza kubwira abo bakinnyi ariko nanone bigasaba ko ubwira nawe mu by'ukuri ari tayari kumva no kureba kandi none siko twese dufite amaso siko tubona ngira ngo biragaragara rero ko icyo kibazo gihari ariko nyine ba nyirubwite bagomba nabo gufasha ababagirizo nama kuko hari ukugira umuntu inama ariko nanone ntabwo wamutera urushinge ngo ubimubwira bimujyemo ntabwo wamutera urushinge ngo umubuze kurya amafaranga ye kuko arayakorera yarayasinyiye ni uburenganzira bwe so life yo hanze y'ikibuga imibereho dushaka kubaho nk'abakinnyi twigana wenda abahandi ariko tutazi uburyo binjiza n'uburyo bamanaginga imitungo yabo usanga dutakarira aho ngaho then hakaza of course n'itangazamakuru naryo urumva rirahypinga cyane kandi abo muhypinga rimwe na rimwe hari background badafite ubwo ndavuga guhera hasi rwose bagira background zitandukanye rero ngira ngo namwe mu by'ukuri aho urwumvano rufite n'uruhare rukomeye cyane namwe kuko harimo ako kantu ko gukabya no kugira umuntu igitangaza kandi wakumva ko ari mu ijuru kandi akiri ku isi rero biragoye cyane kuba wamugarura yumva yarageze mu ijuru kubera ko yuzuye muri YouTube ahantu hose yuzuye abajyanama ni benshi amazina atandukanye ba maestro ba Messi bande urumva biragoye kugira ngo uzamugarure ari uzamuye yarya n'ingese gute ngize Samuel birebo biravuga ko ashobora kuba yahagaritswe ntatangaza bya FIFA bamwe baravuga ko ya hari yego yarakoze cyane ngira ngo nta match imwe yasibye muri ale urumva ko fizikma yageze aho agira aba exhausted ngira ngo maso yagize yayisa nkaho yakururutse ariko treatment irimo iragenda neza isa n'isaha dushobora kumugarura ngira ngo tuzasubira muri shampiyona none yaragarutse hanyuma Samuel turacyategereje kumva cyabishinzwe bavuga ni nayo mpamvu ngira ngo yabona tutamubonye muri match niyo mpamvu tutamubonye kuri match ya APR ngira ngo niba nibuka neza ntabwo yigaragayemo nayo urumva rero ko urumva yari afite ikarita y'umutuku of course iyo ufite ikarita y'umutuku ntabwo wakina kandi hagati aho yari afitemo na suspension urumva ko byose bisa nk'aho byahuriranye abantu ntibabimenya neza ariko turacyategereje ya uyu munsi urumva ntabwo yitoje neza kandi ntabwo yitoje neza ngira ngo twarebye wenda bari abakinnyi match ubushize bari bagifite iyo fitness iri hejuru Samuel na urumva yakinnye mu match menshi muri ale kandi nanone urumva twagombaga gutangira ku anticipe imbere ko nta wamenya gutangira rero gutegura in case habayeho ikibazo cyo kumubura ugomba kuba nanone witeguye kubona ibisubizo ngira ngo rero nibyo twa nyuma butangwa uyu munsi